amafaranga ntanga uzu mu maro wayo uzu uburyo bayamvunye hasigaye gutaha iwanyu kandi ugomba gutaha tagera ngo uzagumya gutangira minerivale kiri cyo gihembwe cyanyu murangiza ukahita utaha ntago bikwiye ntago nkwiye guteka ngo njye mpage dewo kugeza n'ubu ntazi cyabaye kuri dewo yarapfuye se dewo bagushyinguye niho ni wowe ujye gusigira hangana mu rugo niba muri abahanga hano muhasanga kangende kurisha go mba yaba yarankundi akazana none cyangwa akaza akabariranye gihuviriye kwishura bundi rero tukari ikintu dukoraho hare ko rwose suko murengwa nabi kabisa eh no maze kumirwa nebe baso kongoki SEKIBI SEKIBI way Allo? Mwiriwe. Mama nukuri nyangana nago nari nyifite. Yego. Ni nagiye ku ishuri nayisize mu rugo. Yensanze nyine wa mamagaye wambuze. Yego. Amasomo aragenda nta kibazo. Ee. Ah, nabo bameze neza. Umve. Ee. Oya. Ari nese ameze neza nawe. Yego. Aho twatashye kare. Gusa nyine mama reka nkubwire umva ku ishuri ibintu bimeze neza umve. Turi kwiga ibintu nabikunze umve. Reka nkubwire ikintu kiza rero sasa. Ninsoza kwiga. Amafaranga ya mbere nimba nakaza amafaranga ya mbere nzahembwa. Umve. Nza kugura mu gitenge. Yego cya gitenge kiza bya bindi byiza uzi nyine byiza cyane. Yego. Akozi. Ubu aho yari inde we nuko ajye umutega amatwi ujye umureka. Bari kugira ngo aduteranye. Yego samura akoze reka mbe nkuretse nyine turaza gusubira ndaza kukuvugisha mu kanya karibuze. Yego sawa. Sim, fecha, deu! Sim, fecha! Ai, que...
abana bose niko bameze nge mva nge baranyobe kuva nanabo nabonye abana bameze kuri iyo bika gasusuguro asubwo arajuratinye aratinyuka kubwira ngo cyo yaranutse irigana yaransuhuye nsora nabe ndamubwira ati sikunsuhura ancyuri anyurira ibya beti nawe tiriga si beti wenyine ngira mu rugo ngira ari yemera so inshuti yanjye ne twaganira turatungana ramukambwira nabi anyita ingegera kidukana mu hayirushye cyaho bw'umwongeza n'urundi babana mva baratinyukanya aho yarakabije yaje kunsubiza ndarufata ndabatuta ni wenyaza n'abana barakabya mva shangewe ntago buriya ngiye ubizi noneho ya amafaranga yanjye amwuzi nahoraga ba rukobwa rwava bo ndo rwayatwaye ngo iki ni rwo rwayajyanye nda uravushwe uyu fafa ni wako ibyo amafaranga yawambiye ni wewe wayajyanye hano nje ngo ni 200,000 mirongo ine shabrano katabizi yarambabaje none se wakoze iki Shau vuga saho gombaza ati saho wabimenye gute nyine he wabimenye ute nyuma kubimenya wabibwiye nande cha naricecekeye nyine nyimara kuyabura nyine naricecekeye ndavuga ati ubwo nuko nyine amafaranga aragiye ndanacikeka penda nabyihorera sinzi uko ni yasubiranyemo na murumuna wiwe uriya uyarine ubwo sinzi ukuntu naye nicaye hanze ngiye kubona ngo naraje ati ngo hari ikintu ushaka kukubwira Imana si ukuntu ari umukozi w'umuhanga hari ikintu ushaka kukubwira se urambwira igiki reba uburyo baneraniraga reba n'uburyo birwaga abanuka n'iki nibaza ikintu ashaka kumbwira kiranyobera ati ndagira ngo nkubwire umuntu wagutwaye amafaranga yawe ati ninde se ati ni vava wayatwaye ati ni mukuru wanjye wayajyanye kumbe vava nuko ateye numujura n'indiscipline va ibintu byose nta kinyabupfura agira nuba wuyujije ingeso mbi zose muri we mba yuje ingeso mbi zose muri we niyo mpamvu ushaka byibuza kugira ngo ndebe nanjye akantu mukorera kubera amafaranga yanjye urashaka kwihorera se mba nzabikora wenda Imana izambara nyuma ariko nzabikora mba uramukobwa ngo ni yaramba basharanuka kunyitingegera naramubwiye ati niwongera nzakubita ase umuntu w'umukobwa afata umuntu w'umuhungu akagenda akamutuka akamuhindura iki yarakwibye
ndumva ndagushyigikiye. Gira ikintu ukora. Gira ikintu ukora bibaye na ngombwa noneho nagushyigikira. Kuko nge nawe tubutani wongera kuzambwira nabi cyase kunuka. Nzakongeza mise. Nesura umwana akashaka urugukurugira urwiwe wundi bite byiwe. Kwe ngo turabizi ngo ko bitatacya mu rugo nguje gukora iki ngurikira sinzi ibintu yavuze byinshi nibuka sha sinzi ko tuzongera no kubona abashyitsi muri runo rugo bise hari umushyitsi wagiye wagenda no muri runo rugo ngagende yishimye yemera kujya mu mukubita rushye ndarambaje ati nandi wowe ko umbona anga gusa uzondiwe ati ngo ndakuzura ingegera ahubwo uzamunkubitire n'ikindi giye niyongera no kukumenyera uzamukubite kabisa niyongera kukumenyera uzamukubita umwereka ko tangana nawe nta n'ikintu mpfana nawe uzamuyisomo koko nanjye ndashaka kuri muho umva uzari muhe uranisi nisamugira imuko bakunzi ba filime nyarwanda filime twa dutegereje turi benshi yasohotse this is my story nitwa Maureen karine ni mfite yanjye Stone na Pamela ni mfite z'umugabo wanjye gusa Pamela ni best friend we uwo Pamela ari kubi wanjye we n'umugabo wanjye bari gukora ibintu bikanera ikibazo ese nibikomeza gutya ndakora iki ko ndikwiyumvana ko ndigutekereza ibintu bibi cyane iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV nyarukiro y'ubu wa mbere mu kwireba kuko aka kanya tuvugana Ya hageze. This is my story. Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya y'agahebuzo yitwa My Life in High School. Iri guca kuri YouTube channel yitwa MNTV show. Nyarukiro y'ubu wa mbere mu kwireba kuko aka kanya tuvugana. Ya hageze. Acabaré nada.